Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Reka dusome Kuva igice cya 34, umurongo wa 6. Kuva igice cya 34, umurongo wa 6, haravuga ngo: "Uwiteka anyura imbere ye, arivuga ati: 'Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi.'" Amena. Uwiteka anyura imbere ye, arivuga ati: "Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi." Hareruya! Reka nkubwire ngo uyu ni umwaka w'ibambe. Imana ikugirira ibambe muri uyu mwaka mushyashya twinjiyemo. Uyu ni umwaka w'ibambe ry'Uhoraho. Iri bambe rigere mu bugingo bwawe, iri bambe rigere mu mazina yawe, iri bambe rigere mu muryango wawe, iri bambe Imana yamanuye rigere mu mibereho yawe. Uba uzumva iyi audio cyangwa se ukarebona iyi videwo, ni amahirwe yo guhura n'ibambe, ubifate. Ni umwaka w'ibambe ry'Uhoraho. Uwiteka anyura imbere ye, arivuga. Imana yongere inyure imbere yawe, yongere yigaragaze muri uyu mwaka, wongere ubone ibambe ry'Imana. Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe yivuze hano, ni Imana y'imbabazi. Iyo ibambe ryaje, harimo kugirirwa imbabazi, kugirirwa impuhwe, kugirirwa ubuntu. Harimo kugirirwa ubuntu, ni ibintu bigendana, imbabazi, ibambe n'ubuntu, kuko ibambe iyo ryaje hazamo no kukwihanganira no kugirirwa neza n'Imana. Ngo itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi. Imana muri uyu mwaka ikugirire neza cyane, ikoreshe umurava wayo, ikoreshe gukora kwayo, ikoreshe kwivuga kwayo. Yivuze ngo ni Uwiteka, ni Uwiteka, bivuga ngo ni Umwami uhoraho. Humura, ntagapfa, ntagasaza, ntagahinduka. Kirisito niyamamare, Kirisito nashyirwe hejuru. Haleluya, haleluya! Ndashimira Imana iduhaye umwaka w'ibambe, ndashimira Imana iduhaye umwaka w'imbabazi, ndashimira Imana iduhaye umwaka urimo ineza, ndashimira Imana iduhaye umwaka urimo umurava wayo mwinshi, kandi ikaba yongeye kwivuga ngo ni Uwiteka, ni Uwiteka. Ndakunda Imana iyo yivuze, ni ukuvuga ngo ibivuze imbaraga zayo, ikagaragaza iyo ari yo. Haleluya, haleluya! Uwiteka anyura imbere ye, arivuga. Icyampa uyu mwaka Imana ikanyura imbere yawe ikivuga. Icyampa uyu mwaka Imana ikanyura imbere yanjye ikivuga. Icyampa Imana ikanyura imbere mu rugo rwanjye ikivuga. Imbere handitsemo ngo imbere. Icyampa Imana ikanyura indani mu mibiri yacu ikivuga. Icyampa, icyampa, icyampa kuri iyi tariki, kuri uyu munsi nyine dusomeyeho iri jambo, Imana ikanyura imbere indani mu kibazo cyari cyaratuzambije, ikivuga bundi bushyashya. Icyampa Imana ikanyura imbere mu masezerano yacu, aho yari yarafatiwe birahita bimenyekana, buri mugozi uracika. Haleluya! Icyampa uyu munsi, kuri iyi tariki, kuri iyi saha, Imana yo mu ijuru, Uwiteka, uyu Uwiteka nyir'ibihe, Uwiteka ukomeye, Uwiteka Elshadai, Uwiteka Elohim, akanyura imbere mu nda yawe agakiza, akanyura imbere mu magufa, mu misokoro agakiza, akanyura imbere mu mutwe, mu bitekerezo, akanyura imbere mu ma projets yawe, akanyura, akanyura, akanyura imbere. Hari ahantu imbere Uwiteka yateganije kunyura muri uyu mwaka, muri uyu munsi. Haleluya! Agasiga yivuze uwo ari we, agasiga abisobanuye, agasiga yigaragaje. Kirisito ndamushimiye, niwe tubikesha, kuko iyo mu kubabarirwa hazamo guhura n'Imana, mu kwihana neza hazamo kongera kubona Imana, ikongera ikivuga iyo ari yo, ikavuga ukuntu ari Data wa twese mwiza, ariko ikavuga ko ari Uwiteka. Uwiteka, hari igihe abantu badukorera ibintu bakajya ngo ubwo tumuhamije mu mwaka wa 2025 na 2026 ntazabyura umutwe. Ayiwe, baribeshya cyane. Turi kumwe n'Uwiteka udasigara muri 2025, ahubwo ugenga ibihe, yitwa Uwiteka. Ndashimira Umwami, ndashimira Igitare. Reka dusenge Imana. Papa, ndagushimiye, ndasenze ngushima kubw'uyu munsi. Ni umunsi ubanziriza umwaka, ni umunsi tunezerewe, ni umunsi tugushimiye, ni umunsi dufite umunezero, kandi ni n'umunsi dukomeje gusenga tuguhimbaza. Haleluya, haleluya! Dushima gukomera kwawe kwinshi no kugirirwa neza nawe. Ibyo wakoze ni iby'imbaraga, n'ibyo witeguye gukora ni iby'imbaraga, kuko utangije kwivuga, wivuga kuri umunyebambe, wivuga kuri umunyembabazi. Ni ukuvuga ngo witeguye kutubabarira, witeguye kutugirira neza, witeguye mu buntu. Biracyashoboka muri uku kwezi k'ubuntu. Shimwa Mwami munyebambe. Rero duteze ibiganza, ongera unyure imbere yacu nk'uko wivuze ngo uri Uwiteka unyura imbere ukivuga. Ongera wivuge Mwami, ongera wivuge, ongera wivuge. Warivuze mu mwaka ushize ntitwapfa, uduha kurama. Warivuze mu mwaka ushize uduhagararaho. Warivuze, hari ibindi byari byivuze ariko byumvise ijwi ryawe birabebera, bitatanira mu nzira zirindwi, batatanira mu nzira zirindwi, kuko bari bumvise ijwi ryawe Uhoraho. Ongera wivuge, ibidasobanutse birasobanuka. Ongera wivuge, turahagarara mu nzira nshya. Ongera wivuge, haleluya, uraduha kuvuza impundu. Ongera wivuge mu miryango, ongera wivuge Mwami, kuri Uwiteka Imana itananirwa, kuri Uwiteka Imana isobanura ibidasobanutse, kuri Uwiteka Imana igorora inzira zigoramye, kuri Uwiteka uri hejuru y'ibigirwamana byose, kuri Uwiteka uri hejuru y'ibicaniro byose, kuri Uwiteka Imana itagereranywa. Haleluya, Nyiribambe n'imbabazi, wowe utinda kurakara, ufite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Haleluya, turagushimiye Mwami. Ganza, tegeka hafi na kure muri uyu munsi, muri uku kwezi, muri uyu mwaka, mu izina rya Yesu Kirisito. Ivuge muri buri kwezi, nyura imbere muri buri kwezi, uhereye ku itariki ya mbere kugeza ku yisoza. Nyura imbere muri uyu mwaka, nyuramo rwose. Haleluya, nyura imbere yacu, ugendane natwe, nyura imbere yacu, uhagararane natwe, dushinge ikirenge aho ushinguye muri uyu mwaka Mwami, muri uyu munsi, muri uku kwezi. Haleluya, nyura imbere mu bantu, uduhuze n'abantu wagambiriye. Nyura imbere mu butaka, udushyitse aho tugomba kugera muri gakondo zacu. Nyura imbere mu kirere, haleluya, udushyitse mu birere tugomba kugeramo. Nyura imbere Mwami, haleluya, hafi na kure. Nyura imbere mu bihugu, nyuramo Mwami, nyuramo, usobanura ibidasobanutse. Mwami Yesu, ugirire neza urubyaro, ugirire neza abana. Nyura imbere Mwami, hari ahantu imbere uje kunyura muri iki gihe. Shimwa Mwami, turagushimiye ko utagiye inyuma, utagiye ku ruhande, utagiye hirya, hoya, ahubwo waje imbere, waje imbere mu kibazo, waje imbere mu bantu, waje imbere yacu Mwami. Ubishimirwe Mwami, kandi uje wivuga uwo uriwe kuri Uwiteka Imana ihoraho, Imana idasaza ngo yitwaze akabando, Imana idahinduka. Twakiriye ibambe ryawe uzanye, twakiriye imbabazi, twakiriye kugirirwa neza nawe, twakiriye ubuntu bwinshi, twakiriye umurava wawe. Ni ukuvuga ngo uzajya ubikora vuba vuba. Urashaka abanyamwete, urashaka abari maso. Urakoze Mwami, singizwa none n'iteka ryose, amen. Shalom, shalom, umwaka mwiza. Uwiteka agira ibambe n'ubuntu, abaherekeza uyu mwaka wose, abane na buri wese, amen.